The Zoom TV 24. Yo uri Vancouver niki ujye kumbura I Kigali? Sha nkumbura ikinyarwanda. Kuvuga ikinyarwanda nkumbura umucyo, ngakumbura ubugari n'ibishimbo. Nkakumbura niki? N'ubwiza bw'u Rwanda. Tujye ku muziki wawe. Watubwiye uko uri gukora kuri album nshya, ariko hari indirimbo zitandukanye wagiye ukora abantu bagiye bakunda. Wenda wabibutsa nk'imwe mu ndirimbo zibakunze cyane wenda ukabaririmbiraho. Ntiyese bakunze man. Imyaka 10. Cyoko ariyo bakunze yitwa Tonight. Yes. Ngiye kukubwira. Tonight nyango niyo bamenyeyo cyane. Lord, I wanna see you tonight. I don't ever wanna be without you tonight. Lord, I wanna meet you. Please speak to me. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda. Nk'ibisanzwe rero ni The Zoom TV 24 ukurikiye muri ka gace kacu ka Zoom Star. Uyu munsi rero tukaba twasuye umuhanzi mwagiye mumenya mu ndirimbo zitandukanye za gospel, Ezra Kwizera. Abenshi ngira ngo muba muramukumbuye, muba mukeneye kumenya amakuru y'umuziki we cyane yuko abenshi muba mutamubona cyane. Ngiye mugiye kubana muri iki kiganiro ndiremera Gahita, umutumirwa wacu ni Ezra Kwizera, umuhanzi mu njyana ya gospel. Niwe tugiye kuganira tumenye amakuru ye, tumenye byinshi kuri we. Nkwibutsa yuko ushobora gukora subscribe kugira ngo ube mu bambere bagomba kugerwaho n'amavideo yacu atandukanye. Ezra, amakuru ni meza. Umeze ute? Evan fresh. Waje mu Rwanda ryari? Maze mu Rwanda amezi 3. Amezi 3? Yeah. Kubera iki uza ntibimenyekane kandi uri umuntu? Naje muri emergency imubyeyi wanje wari urwaye. Yego. Mara ukwezi n'igice murwajije. Ariko n'ubundi nari mfite n'izindi projects nka my new album. Niyo nibasiye. Iri hafi kurangira ya 2019. Niyo mpamvu nabona nje muri news. Ntabwo wigeze ujya muri media cyane? Yes. Ariko nagiye kuri TV era. Yes. Kuri New Year's. Yego. Yeah. Wenda hari abantu benshi badukurikirana bashobora kumva Ezra Kwizera ntibamenye ngo ese Ezra Kwizera ni muntu ki, ubundi Ezra Kwizera yavukiye hehe ryari? Aho navukiye na ahantu bita na Muwongo, Kampala, Uganda. Yego. Nkaba nakuze nk'impunzi. Ariko muri 95 nubwo naje mu Rwanda. Nari mu teenager. Mu Rwanda niho natangiye ubuhanzi professionally. Mu ishuri mu Uganda narimbaga mu choirs hose. Ariko professionally nabitangiye mu Rwanda muri 97. Muri 97? Yeah. Yeah. 97, 98. 98. Yeah. Okay, no kuva na kera ukiri umwana wumvaga yuko ufite impano yo kuzaba umuhanzi? Yego, urumva ko yo njyewe nakuri muri ghetto. Ikintu cyonye twagiraga yari music. So wararimbaga nta kindi. Nta kindi. Yari kwari kuririmba no gukina umupira. Byari ibintu bibiri. Yeah, so nje nisanze ndirimba. Yego. Yeah. Wenda niki cyagupushinze kumva yuko ugiye gukora gospel? Ikintu cyapushinze gukora gospel ni nuza ni ibintu Imana yankoreye kuva nyiri umwana. Kuko urumva ko nagiye mu Uganda aho twanavukiye, twanyuze mu ntambara nka zibiri. Rero tunya no mu buzima bubi. Ariko mama yakomeje atubwira Imana. So nkuze ndavuga, you know what, I wanna do music. Ndavuga nta kindi nzi naririmba uretse Imana. Uba winjiye mu muziki wa gospel gute? Ntangiye muri gospel. Ariko ngira inama nandikira abandi bahanzi indirimbo z'urukundo. Ariko nje urukundo rwanjye narurimbira Imana. Maybe n'umugore wanjye namuririmbira, umugore namurimbira urukundo, umwana wanje. Ariko urukundo ngo aziro. Iyo project warigeze kuyikora ndokaririmbira nk'umugore cyangwa? Nize kuririmbira umugore muri nuza muri kuri mariage. Nubwo bwa mbere n'ubwa nyuma namuririmbiye. Ubu ntago wakongera kubikora? Nawe ni umuntu. Nawe ni umuntu ushaka kuvuga ngo
nta cyadutanya kandi ejo mugatandukana so abumubeshi wenda ariko imana yuvuze ngo nta cyadutanya imana nubwo yigirira nabi urukundo rwayo ruhoraho wenda nimba aho mbiherukira iyi studio twicayemo yari yawe ni yari yanjye iracyari yanjye nanjye navuze aho mbiherukira n'ubu ngubu biracyari na n'ubu tumaze imyaka 12 kubera iki wagize igitekerezo cyo gukora studio urumva icyambere na mbere iyi studio yitwa Narrow Road ni akayira gafunganye so ni studio nigera mu Rwanda njye nayikoze nka studio yanjye ahubwo ngiye kubona mbona nari n'ama studio yarahari studio zari icyo gihe yari studio ya Radio Rwanda n'indi yo kumwima y'abaturage gutya nkoze yanjye mbona ko abahanzi bakeneye studio Bada Ben uwo akora indimo ya mbere Meddy ba King James bose abahanzi bose nibo banyuze so your vision niyo mpamvu nayikipinze nk'ubu ngubu maze imyaka 12 none ubu ngubu imyaka 10 ikurikiraho ndimo kusayininga new artist nawe mbaye 10 years ubundi ujya kuba hanze wagiyeyo ryari nagiye muri 2009 2009 umva studio yawe yari imaze umwaka itangiye yari imaze imyaka ibiri ni ukuvuga ntago biba byoroshye kuba ufite igikorwa nk'iki ariko utagihora hafi wowe n'iki cyagushoboje kuba utaba hafi ya studio yawe ariko ikaba ikiriho imaze imyaka yose ikintu cya mbere na mbere ni vision when you have a vision ibintu byose birashoboka none ni vision nagize uburyo muri iyo myaka 10 maze nahari nazaga buri mwaka cyangwa nyuma y'umwaka sometimes naza for 6 months nasubirayo ariko cyane ikintu cyatumye ngenda nagiye ndi solid kubera ko producer ambe twigishije yari Pastor P mbona yabishoboye ndamwizera ndagenda ndayimusigira iyi studio navuga yuko yareze aba producer benshi barimo Pastor P barimo Pacheto barimo Nicolas mu minsi ishize harimo Papito harimo undi ninde piano yarahanyuze urumva navuga ko aba producers basa nkaho bakomeye muri iki gihugu abenshi baturuka muri Narrow Road ni rihe banga ibanga nuko dukorana nk'umuryango nabo bakora nk'abakozi when they come I mentor them ngabigisha gukora ariko cyane bakaba abavandimwe niba abakozi ko uyu muntu ari umukozi ashaka gukora ikosa ukamwirukana ariko umuvandimwe nawe wamwirukana Pastor P ari indirimbo bakoreramo hano kabisa baragenda bari ko Narrow Road nakayira ntabwo ari you don't have to settle down muri Narrow Road none nka studio imaze iki gihe cyose nizihe gahunda wenda uyifitiye twumvishe ko uri gusayininga abahanzi bashya nize zindi gahunda ufite kuri Narrow Road ko cyane kari studio ufite runini umuziki nyarwanda gahunda urumva ko imyaka 5 ishize twari dufite gahunda yo gutangira radio na TV ariko tubona radio na TV bibaye byinshi kandi bijyana amafaranga menshi tukabona biri budukure muri nuza muri vision yacu ko vision yacu no gutraininga so ubu ngubu gahunda dufite no kwagura studio tukabona izindi studios aho twakwigisha abandi ba producers batoya kubera ko ubu ngubu ba producers bamaze kuba benshi ariko icyo bakeneye ni mentoring kubigisha imico kudiringa n'abakasitoma clients nabo ari ibintu byoroshye nabwo ari talent gusa wakubozi gukorana n'abantu customer care n'ibintu byinshi n'ibyo wenda haryo ba muri Canada aho bita Vancouver ugitekereza yuko wenda uzagaruka kuba mu Rwanda by'igihe kinini nzagaruka kandi vuba hano pe nk'iyo uri Vancouver niki ujye ukumbura i Kigali nkumbura ikinyarwanda kuvuga ikinyarwanda nkumbura umucyo ngakumbura ubugari n'ibishimbo nkakumbura n'iki
n'ubwiza bw'u Rwanda. Yes, wenda reka tugana ku musozo tujye ku muziki wawe. Watubwiye ko uri gukora kuri album nshya, ariko hari indirimbo zitandukanye wagiye ukora abantu bagiye bakunda. Wenda wabibutsa nk'imwe mu ndirimbo zibakunze cyane, wenda ukabaririmbiraho. Ntiyese bakunze man. Imyaka 10. Cyoko ariyo bakunze yitwa Tonight. Yes, ngiye kukubwira. Tonight nyango niyo bamenyeyo cyane. Lord, I wanna see you tonight. I don't ever wanna be without you tonight. Lord, I wanna meet you. Please speak to me. Inzira ni nyabagendwa, mwino winjiri wawe. Karibu kwako Bwana, fata icyicaro cyawe. Yes, mu ndirimbo zawe nihe ndirimbo ifite aho ihuriye cyane n'ubuzima bwawe, donc umuntu yakwita true story? Ariko zose indirimbo zanjye ni true story, nabwo uriya ndio ndirimba Imana bandirimba ubuzima bwanjye. Ariko cyane cyane yo nkunda cyane ni ya yindi yo bita Take Me Deeper. Take Me Deeper, abenshi bazikora si ayibwa. Take me deeper in your word. Take me higher in your presence. Give me joy, give me peace. Fill me with the Holy Ghost. Niyo ngiyo cyane cyane niyo abantu bazi kandi ifite story. Niko ni indirimbo naririmbye nibyara imfura yanjye. Nabonye ari umwana mwiza, ngira ibyishimo, mbura amagambo na kwandika. Ndirimba ngo uvuga wayivuze kubera kubura amagambo. Kubura amagambo. Ndavuga kwa kuntu ubona imodoka iciyeho yatara ukavuga so nanje no kunanditse. Okay. So wenda ni nk'izihe gahunda n'ubutumwa nyine waha abanyarwanda muri rusange bari bamaze igihe batakubona? No gukomeza urugendo bakishima na bintu bya message yanjye cyane nabwira abantu bose no gukundana. Nta kintu gisumba urukundo. Gukundana no kubabarirana. Every day. Yes. That's the only way you can survive. Gukundana no kubabarira. Kandi iyo umuntu agukosereje ongera umbabarire. Ukomeze umenye ko impamvu wowe uhari no gukunda. Tuvuge urugero ngewe nawe. Mission yawe kuri iyi si nukunkunda. Nuko nakugirira nabi ugakunkunda. So niyo message navuga. Niyo message wabaha. Nta kindi. So wakoze kutuganirira. Kandi nzagaruka muri December or late this year. Kujya mu muri bitaramo. Kugira nukuvuga abanyarwanda bagutegereze muri December mu bitaramo byinshi. Nzakubita ikintu cyatari. Yes, urakoze cyane. Sam, murakoze cyane kudusura. Can follow what? The Zoom TV. Yes. Subscribe.